Ntacyo umugabo wantwaye, ntacyo winyereka ngo dore umugabo wanjye. Nagutumye umugabo hano? Ntabwo yaguhaye. Ngende sebukwe njyewe? Ntabwo yakwemerera inzu. Ngo nguke? Musanzwe muziranye? Eh, munyumvira, alhamdulillah, Nyagasani Yesu Kristo, ka Satani kwa jina la Yesu. Ibi ni ibiki? Namwemereye inzu, ni wowe wayimuhaye. Inzu wamuhaye ni iyawe. Nakwemerera inzu ryari ma? Nakwemerera inzu ryari? Inde? Uranzanira amadrone hano, ukanzanira amasukhoi. Ibi bintu uzanira ni ibiki? Kandi wabona sukhoi tuzirashaka. Nyine nanjye. Njye ndakubwiye. Amafaranga urayafata. Ndakubwira, uranzanira amasukhoi, ukazanira n'amadrone. Amafaranga njye ndagutumye? Ntabwo Amafaranga. wikanga, uri umugabo nyabaki. Reka njye naje hano kare. Ntabwo mwaje Nta kurwanira nubwo hano rero. nuko ungana nawe uko angana. Naje hano kare kureba. Mwaje kumpima none? Kangirika n'icyuma kano gasaza. Eh? Aya. Murinde witwa nde? Enyo komisiyoni ya uzapfa udahetse. Uzapfa uri umukene, urimbwa gusa. Niko umuntu muzima nkubwire ngo ujye kushakira umukiriya w'amazu, ugende ubwera bwere, njye kumva ruhande ngo wagushirire amazu y'abandi, ayandi ngo yakodeshe. Uziba n'inzu, ngo uziba n'inzu igihe. Kandi ntabwo ndaragura, singenda kuva igihe nakubwire nkagutsindagira muri uwo mutwe wawe, nkagutsindagiramo kushakira umukiriya. None na n'ubu wamushakira bibaye ukwezi. Bireke, inzu se zirabura? Ngo ngoke ngo ngoke ngo habari habari. Ubwo se nkubwiye habari gani? Ngo wowe uramubwiye habari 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 gani? Nawe nta soni. Ngo uzamubona ejo, mureke bazizana. Eh, ufite babiri, wazana njye ndi kubaganira nabo. Nta soni. Iki kintu kituma ndagituma, ndagituma kindi, ndagituma kikituma ibintu bitari byo. Wajya ukora ibyo nagutumye. Okay, sawa sawa, urakoze. Niko mwabaye abantu ubu ngubu. Abantu nta cyizere, kwizera abantu ni fake. Nta Murundi yizera uyundi, n'Abarundi barabivuze kabisa, nta Murundi yizera uyundi. Mugabo ikintu ndagitumye, none dore kiragiye kirituma. Uzituma n'isi. Urareba imbesiri aho nayibwiriye kugira ngo ugende ishakire umukiriya, ikagira ngo amazina naye mugwagasi gusa, musenzi. Uruwerewere ngo arashaka komisiyo. Ubwo ngubwo nushaka nunzane umukiriya, ubwo ngubwo uzambwira ngo ndashaka komisiyo. Komisiyo z'inzu ni izawe, ni wowe uragurisha, urakodesha, warubatse, mwirirwa mubungabunga, mubungira amazu y'abandi, mukabungira ibitari ibyanyu. Komisiyoneri, komisiyoneri, si ni amashuri yanyu, komisiyoneri. Muzehe, uriwe? Ngo Muzehe. Muzehe? Eh. Hano waje gushaka umuzehe? None ninjye ubonyemo muzehe? Ako se umuntu ajya bubaha, namwe mwumve ko umuntu abubashye. None se uranyubahira mu rupangu rwanjye, uza kunyubaha umbwira ngo ndi muzehe? Eh, ubwenge. Ngaho reka mvuge umusore. Umusore. Mujene, wiriwe? Nangwa n'ibyo. Eh. Ariko ntawe njena. Umeze ute se? Hanyuma wowe uraza, ariko hano ntabwo upfa kugenda utari kuvuga n'ubugambo bano. Hano uza witonze, ukamenya uti eh, njye nsanze kanaki, ariko ntimukaze mwiyahura. Nuko hano twakira abantu bose, ntawe tuvuga ngo duheze. Ariko rero ntabwo ari byiza kuza ubu unyita muzehe. Uzajya ubyita so cyangwa nyoko cyangwa Eh, abandi. Reka tubyoroshye, nta kibazo. Wenda Abana nari n'inshuti zawe. nari mpubutsemo, ariko nta kibazo, sibyo se? Ubu se hano Eh, urahubuka se, uri ifuku? Sasa kanyo hari umuntu warumpamagara ambwira ngo hano mufite inzu ikodeshwa, kandi nayishakaga, shakaga inzu yo gukodesha. Na komisiyoneri twavuganye ejo, mbwira amacakira inzu, avuga ko hano ihari. Ntabwo nkodesha abantu bafite abagore n'abana. Ese arabonye mfite, arabo nzanye? Ufite umugore? Ndamufite, ariko nta mwana dufite. Burya ibiro bingahe mu rugo? Menye ukuntu uzaba ha toilette, kuko hano hari toilette eshatu. Ntuzi tubaza ibyo turya ngo ujye uduhahira. Wowe icyo usabwa ni ukumpa inzu nkaguha amafaranga. Sabwa jyewe urananegeka noneho. Ntabwo nje ngo umpahe. Hano hari toilette eshatu, ariko murya ibiro bingahe ku munsi? Ngo ujye ubihaha se? Okay, noneho ntabwo turya ku munsi. Toilette mfite zo kuzuza. Murya ibishyimbo, murya umuceri? Amateke. Nari ngize ngo ni n'ibindi. Ibyo ngibyo ntabwo byajya muri toilette yanjye. Nta nyama? Inyama mw'iri zuba wazikurayo? Ahubwo unyereka iyo nzu ngire ngo amafaranga mpange ukuntu nimuka. Urantegeka kukwereka ibyanjye gute? Uraje uje usaba, icyo usaba wakibona. Ese ntabwo ukodesha? Ntufite inzu ukodesha? Ntabwo wari wabona icyo usaba, ariko ngo ugende unyereke inzu. Ntabwo ndakubwira iby'umusarani, ukambwira iby'amazu. Icyo Ese ushaka nashaka kunkodesha umusarane? Ndakubwiye ngende kugira ngo ngewe ntumbereye ahantu mushobora kwangiza uyu musarani wanjye. Uvuze ko murya amatike, amatike ntabwo ajya mu musarani wanjye. Ese ari njye sindi umwana? Muhura njye si umwana, ninde uzajya kwangiza umusarani? Imisarane yawe numva ay'agaciro kurusha Kereka niba amazu. ufite ibindi ushobora kuburya ugahindura. Niba ushobaka kuza hano, ugomba guhindura indyo. Niba urya amateke, toka, ntabwo mbemera. Urya ibitoki by'amazizi? Aka nta mugabo urya ibitoki. Urya injuga? Injuga ni biki? Oh, basi ntabyo uzi. Ubwo se ariko iwanyu uvuka ni uvuka he utambeshye? None si ibyo rero no kuba wampa inzu? Uzi kubyina? Nese njye nzajya nkodesha umubyino? Ndakubwiye, nta muntu uhamenya. Nese Harimo amakaro, ntabwo wemerewe kubikora. We, ntabwo nje gukodesha Ntitugenda. akabyiniro cyangwa Nta boîte yo nzu kubyina. n'umwe ntayo. Urumva hayo ubuze kubyina, nshaka inzu yo gukodesha, sibyo? Cyaho. Nimba ariko se Cyaho. oya, wenda mvuze Cyaho. nabi, oya, wenda mvuze nabi. Ndakubwiye cyaho. Ko amafaranga ahari. Cyaho. Nariyumvije no kumburanya, ntamburanya amazu yanjye ngo Kanyombya ngira amani, aha ni amani. Ndamubaza ashobora kwituma amazirano cyangwa nate. Niba yakwituma ibiro 6, umusarane kuzura, ntabwo ari byo, ntabwo ushobora kubyemera. Umushenzi. Ndamubwira amazu yanjye ntiyemerewe kubyiniramo kuko harimo amakaro. Ushobora kubyina imidiho y'iwanyu, bya midiho imeze nk'intuza nk'ibitera, ugasanga inzu yanjye irabomotse. Ntamubaza akamubwira ngo we, aravuga ngo we, njyewe nditwa we ni soka buri muheto. Mushenzi, tutumye na appétit icika. Rwa ruje nabi, ahubwo ngo yari kuziba. Umuntu araza, namubwira ngo murya litiro zingahe, nako ibiro bingahe, ukanywa mazutu. Ndakwaje, urya ibiro bingahe kugira ngo utazanya ibiro? Niba urya ibiro 5, agafu kawe kakayungura kakagere nibuze garama 150, kugira ngo utazanira umusaruro ukawuzuza. None ugisha impaka ngo ntabwo nzaguhahira. Niwo mpahira se? Aya mazu ni ayaso na nyoko? Hauna haya. Sha, uzongere ugaruka, uzongere nkubone burya. Mbese wanyuze. Mwiriwe. Mwiriwe. Baza bakomanga. Mwiriwe muzehe. Ngo nguki? Muzehe. Oya, ntuzongere kuvuga gutyo. Nta mukobwa usa nawe ushobora kuvuga ngo mwiriwe muzehe, mwiriwe muzehe. Wowe warongera ugasanga ndi muzehe iwanyu se, wo muri karitsiye iwanyu, muzehe uragira iwanyu cyangwa attention. Kuvuga nabi se? Avuga nabi nuko hari ikintu kimwe kigeze kugera hano kimeze nka rekosho, kiza kimbwira ibintu bidasanzwe, ngo kije hano, sinzi ibyo ari bikizanye, kimbwira ibintu bitari na byiza, bidasobanutse, bidakireba, kingana n'ingurube yewe. Ubwo se Niyo mushyaka. Ingurube yaravuze, urumva? Umeze neza se? Ubaye dogiteri se? Uje uri umuganga? Niba uri umuganga, ntabwo ndwara, sinjya ndwaragurika ngiwe. Nushaka wagenda ukabaza na data bukwe na mabukwe bashingiye, ariko bazi ko ndi muzima. Nawe ubundi uri urapfuye magara nkawe, nta ninde wakubyaza umusaruro. Sobukwe yavuga ngo nashingiye akantu karwara za grippe, za malaria, za corona n'ibindi. Ntuzongere kuvuga ngo umeze ute, ntabwo uri dogiteri. Kereka niba uri dogiteri nkubwire, ariko maze kurusubiza, ntabwo nigeze ndwara ngewe mu buzima. Si ubwa mbere mbonye. Mbese ariko ntacyo itwaye, nicyo gituma nanjye ndi kukwigisha, mwigisha neza n'imvugo nziza. Ukazana imvugo nyandagazi ngo bite muzee, wica uba wica isoko. Njye mvuga ngo iki? Nawe kugira urabizi. ngo n'ubutaha njye mbyige. Ubutaha se waje kwiganira ntabwo ari amashuri, ariko Yewe. nabikubwiye. Reka mvuge icyangenzaga. Iki? Ko amagambo yo ni menshi. Karibu mu nzu nubishaka, madamu ntawe uhari. Oya. Ntabwo ushaka? Ntabwo ari ngombwa mu nzu kuko wanyakiriye nabi. Ntabwo njye amaherezo y'injangwe ni mu nzu, kandi amaherezo y'inturo ni mu ishyamba. Ubwo injangwe n'indi nturo akaba nde? Abaturuka hanze nibo nturo, abo mu nzu Hakuze ko usa n'injangwe koko. Usa n'injangwe ubu none niwo uri imbeba. Nyine Burya reka nkubwire Urumva imbeba. ntabwo uriyo. Reka nkubwire, reka nkubwire madame, ndishimye cyane nuko Urumva. uri mwiza cyane, niko rero mbwira, igihe uri injangwe, imbeba aba ari ibiryo by'iki? By'iki? By'injangwe. Uri ibiryo byanjye, uri imbeba, kuko urabaje ngo ninde mbeba, ninde njangwe? Ariko ushobora Ninde? kugucika, sibyo? Uncika ujya he? Ushobora kugucika. Ashobora no gusigara umurizo. Yego. Ukanyirukankaho ntumfate. Hadasigaye umurizo ndakakuka, hari ikindi cyasigara. Tubaye inshuti yewe na Niba waje gushaka ubucuti, ndakwemerera, kuko na n'ubu kugeza ubu nta nshuti N'ibindi urabimpa. Ibihe? Ih, Reka reka. ih. Ibihari ni ibya madamu, ntabwo ari ibyawe. Ibi n'ibiryo bihari n'amasafuriya ni aya madamu. Hoya. Tekereza nyaguhaye. Niba ari uzi ikintu se nshaka. Ariko umugabo we ntabwo yigeze akugurira amasafuriya, ko ndareba akugurira agatenge Umugabo keza wambaye wanjye se, neza, ih. akugurira Niba n'imisaraba. nirukanka. Umugabo ugura imisaraba asigaye kugura isanduka noneho, ariko azagende wenyine. Oya. Kandi twabaye inshuti, nawe uri kumbwira Ndakubwira ngo imisaraba. umugabo yagize nabi kugura imisaraba, neza kugura Umva umusaraba, se nyine nkubwire. asigaye azagura Umva isanduka. nkubwire. Harya witwa nde? Witwa nde? Kugira ngo tutaza kujyana ikibazo. Ntarangamuntu utanga. Ushinzwe iki mu kagari cyangwa mu karere? Yose. Ngo witwa nde? Uze ugiye kumva irangamuntu ndayifite, ndi umunyarwanda. Guhuza nawe nyine urumva biragoye, urumva ndacyari Ariko mutoya. Uri muto. Guhuza nawe biragoye kuko Niba uri muto, ariko ushobora kuba kera. Reka nkubwire, oya, oya. Oya, Niba kera uri ukiri muto wavugaga Reka amagambo menshi. Reka nkubwire, umugore wanjye yarakuze nubwo adahari, ariko uwo muto niwe nashakaga nkawe. Nkanjye? Erega biri kuruzuzanya, nta kibazo. Ariko nawe rero Yewe nikoze. Ndikunyujijemo pe. Uje uturutse? Urumva niyo nirukanka hano mu giturage n'aha Nirukanka. iwanyu. Ceceka, ntongeye kuvuga iryo jambo kwirukanka mu Ruhengeri, ni ijambo rindi akapana bya kwirukanka. Wari wariye iki? Warwaye inzoka? Byagenze bite? Oya, Wari uri kwirukanka? Kwirukanka. Kwirukanka ni Nyine nari ndi gushaka inzu. Ni ukwituma maremare. Kunya. Ngo wari uri kwirukanka, niba wirukanka ukaba uri kunkora Ko bite? hanyuma wariye se ubu ngiye nari Wakarabye se? Wakarabye intoki? Ngo ntabwo nigeze nituma. Ariko Ko wirukanka. nabimenya waragoraga Wiriwe cyane. wirukanka. Umva, banza wumve. Ngo wiriwe wirukanka, wibisha, nanga ko mugira isoni. Wiriwe wirukanka ni ukuvuga ko wiriwe ukora ibintu bitari byiza, wiriwe yituma agatsindwa. Ni abantu. Uze kwikaraba nyawe. Uragoye pe. Nta sabune wakoresheje? Ntabwo ngoye. Umusaza Njye n'akasamutwe. nakunze ko uri muto, niyo namba yanshaka nimero E. Urumva Ikindi ni navuze uko wambaye byinshi. neza. Ikintu kibi nabonye ni uko ushobora Guturana nawe kuzancika. nzabishobora. Urumva se, guturana nande, ahubwo kubaha. Urumva, nashakaga Madamu inzu. ahagusanze. Nashakaga inzu. Akubaza mu Bambwiye ko ijisho. mufite inzu zo gukodesha, si wankunze? Zirahari. Ih. Ninde wabikubwiye? Ni abantu naciye, ni abantu naciyeho. Umeze nk'ibintu Ih, ni abantu naciyeho. Ejo nariye brochette ifite ibinure, umeze nk'ibyo binure, byari biryoshye neza neza. Ibinure? Ibinure bya brochette, ihene bari babaye hano kwa Felicien, kwa mama Cyusa. Ariko amenyo yashize. Ibyo bikureba bite, ko aribwo buranga? Uje gukora contrôle hano se? Twabaye inshuti se? Inshuti se iza kureba amenyo? Nayo hari ibindi igomba kureba. None se niba umaze kumbonamo ibyo, numva turi inshuti se, ubwo umva wababara? Sawa kabisa. Iye niyo myaka yawe Sawa. yose yashizemo, ariko Ubwo rero nari gusoma hano ibintu bya hatari. Ariko abasaza Ubaze, hari igihe ibibazo bya hano byategetse ngo Ariko nyine Usibye ko banza wumve icy'ingenzi. Hano inyuma hari amafagitire, uretse gato kubishyano nawe ufite amagambo menshi. Ikikugenza ikikugenza wakibonye, wumva se? Ikikugenza wakibonye. Wikwiyongorera madamu aje wabona ishyano ngo tubigire. Ntabwo ndi kwiyongorera. Nandi umuntu nambaje ngo nari ndi gusoma hano ngo ubyara umugore wawe yitwa nde? Subiza, subiza. Kuri kwiyongora bite? Abashaje ni ba nyoko wanyu n'abanyoko. Oya. Iyi nabwo ibyo mvuze. Ubyara umugore wawe yitwa nde? Yitwa nde? Umbyara umugabo wawe witwa nde? Umusaza. Ntabwo uratsinzwe, yitwa sobukwe. Wowe uri iki muri ibyo? Mu Gifaransa kitwa femme mariée, femme None mariée. si ibyo uri kumbaza nibyo byaje Nuko kunza. Warize ariko, wize Narize. Yitwa femme mariée. Narize, niga no ku Noneho basaza bashaje. Nyoko bukwe mu Cyongereza yitwa Ese ubundi, eh? Nyoko bukwe mu Cyongereza, niba warize. Nuko bukwe. Ntabyuzi, uri ntacyo uri cyo, ariko ndabizi kubera urukundo ndagira nikopeza. Yitwa mother mariage, mother mariage. Nyoko bukwe yitwa mother mariage. Ndakubwira byinshi erega, turaganira. Ngo nguki? Subiramo. Ntabwo yitwa mother mariage. Mother mariage. Mu Cyongereza. Ngo mother ni iki? Mariage ni iki? Mother ni ibintu nyine nka bya bindi motherfucker n'ibintu nuko. Eh? Si nk'ibyo se? Noneho mu Cyongereza yitwa Ese ufite abana? Ibyo abana babishaka biki? Ese uracyatwita? Niba ugitwita ndacyabifite, hari bamwe mbitse mu isakoshi yanjye. Ushobora kuba guka batwara, ushobora gutwara bangahe? Babiri na ngumwe. Abagore barashaka. Ndakubwira, ushobora gutwara abana bangahe? Ntufite inda? Ntabwo bari mu isakoshi yanjye. Gutwara abandi se? Bari Ko mu gafuka. nzatwara ab'umugabo wanjye. Ariko nanjye nkagufasha ngo icyo bita gifunya. Nabyumvise, bari ibyo batari byo. Akana keza cyane. Oya, umva se, oya, naje gushaka inzu, urumva? Wagiye mu nzu ariko. Oya, naje gushaka inzu. Ufite irari? Inzu, irari ry'inzu? Ufite amazu? Nta rari ry'inzu ufite. Ahubwo wowe ushaka inzu, urashaka Ujya utungamo abantu bakora ibikorwa by'intuze Ibyo ni byo gukurura bajyana abantu mu nzu. Iyi ni iyawe, nta kibazo. Cyane Urumva. cyane igihe madamu yagiye. Komisiyoneri yarambwiye ngo nize hano, kandi kono ni ukuri pe. Komisiyoneri uzamubwire ko inzu atari iye, noneho nijye komisiyo njyenyine, kandi komisiyoneri Inzu urayimpaye? Ni na komiseri w'inzu zanjye. Yego. Ndashaka inzu rero. Ufite Kandi 150,000. Njyewe oya, nasi ngo ntiwampaturira. Reka numve umuhamagare. Ni abantu ahantu nzahashobora se? Umugabo ajya aha hantu, uyu musaza nzamukira. Ko afite impuzete. Ese? Ni umuntu washakaga inzu n'ubundi washakaga, ariko yari agiye kumpa 180 kubera Oya. ko rero ndabyanze. Oya, sinumva wabyanga, nagukunze ibintu byose wanyishyuye bureti. Cyane. Wanyigishije ibintu byinshi. Umva rero. Urumva? Umva Hanyuma mubwire. inzu ukayihana. Nshaka kubaza. Njya ko nzajya nza ukanambwira Umugabo wawe ukambwira ibyo wize, ukansemurira. Madamu wanjye akora muri neza, muri Solasi, ubu yagiye ku kazi. Swasi, ingabo y'amahina. Urabizi. Eh, Mu njya bintu mbyumva. by'ubwishingizi. None se wowe umugabo arakora? Akora he? Ni umufundi. N'umufundi, yirirwa afunda, yubaka inzu ku ya Oya. nimugoroba bagataza. Urumva, n'inzu yawe ugize ikibazo yayisana. Asana ibiki? Nta kazi muhaye. Icyo nshaka ni ukugira ngo azajye tumenyekane, niba kuva saa 1 kugeza 12 abakora, tuzaba turi kumwe. Uzajya uba uri kumwe n'umugabo wanjye cyangwa uzajya uba uri kumwe nanjye? Nzaba ndi kumwe nawe kuko nta kazi ugira. Ukora he? Niba ufite akazi, sinabaho hano njyenyine. Reba nanjye nta kazi mfite, ntunzwe n'amazu yanjye. Ubu se tuzashobokana? Umva, nawe twabaye inshuti. Nubwo hari akantu Utugambo kamwe twinshi. twibagiwe, hari akantu twibagiwe turagakorera. 120 niyo mfite. Ndakugabanyiriza. 100? Aho ya 100 gusa. Ahubwo uzajya urira 70. 70, nta kindi kibazo se uzajya unyishyuza ku Umva. ruhande? Nawe uzajya uva hariya mu yawe, uza urare hano. Ako nta kibazo. Nta kibazo, akira rero. Umugabo Ayiwe, wanjye mbega ko umudamu mwiza. nzagukubita. Uri kwigaragaza. Ariko urumva urashaje. Uri kwigaragaza. Oya. Umbwira ko nshaje, umbwira ko nshaje. Oya, ntabwo ari wowe. Arashaje umugabo wawe. Iriya pusoni idashaje. Imbeba siriya, imbeba iri, ntabwo bakora imbeba yanjye. Buriya mba ngira ngo ndebe kurakara. Ni 70, genda uyazane. Ngende nyazana? Ubu ndagiye, ndaje. Nyaruka. Ndagiye, ndaje. Nyarutsa, nyarutsa. Rwose, Inkoko niyo ngoma. ndagiye, ndaje. N'umugabo najya gukora. Rwose ipusi zirukakana, izirukangana imbeba. Imbeba. Ahubwo reka nkubwire akantu kamwe. Ahubwo reka nkubwire, n'umugabo ugiye kwandika, niba akora ku kazi, akazi ndashaka ko kari gende bazajya bamuha n'akazi ka nijoro, akore ku manywa na nijoro, hasigaye Yego. ruhande inkoyo. Ehe. Tegereza n'amafaranga gusa, kureba nka shimureta. Oya, yewe. Ugende. Eh. Niko, ugende Ako ubanguke. kuzabana nawe bazakubona. Nta kibazo, bye. Uyu mugore ni igitangaza, nubwo atayaguha wabana nawe se nabagira babiri. Uwa mbere yakwica uwa kabiri, akangaka bagahitana. Ese barayiduha n'iyenda yawe ingana gutya? Saza yangeretse n'icyuma n'imigeri myinshi cyane. Ariko nabonye agoye wa Komanga. muntu we. Komanga, komanga, komanga. Afite ubugambo bwinshi cyane. Yewe muzehe, nagarutse. Bite? Ni sawa, kuhindutse. Dore niwe mugabo wanjye. Ni muke. Niwe mugabo wanjye. Aramaze. Ucumuye amafaranga tugenda. Hari icyo ntwaye? Nanjye kukwishyura. Ntacyo umugabo wantwaye. Ntacyo winyereka ngo dore umugabo wanjye. Nagutumye umugabo wanjye? Ntabwo yaguhaye. Ngende sebukwe njyewe? Ntabwo yakwemerera inzu. Ngo nguke? Musanzwe muziranye? Ninyumvira, alhamdulillah, Nyagasani Yesu Kristo, ka Satani kwa jina la Yesu. Ibi ni ibiki? Namwemereye inzu, ni wowe wayimuhaye. Inzu wamuhaye ni iyawe. Nakwemerera inzu ryari ma? Nakwemerera inzu ryari? Inde? Uranzanira amadrone hano, ukanzanira amasukhoi. Ibi bintu uzanira ni ibiki? Kandi wabona sukhoi tuzirashaka. Nyine nanjye Njye ndakubwiye Amafaranga urayafata. Ndakubwira, uranzanira amasukhoi, ukazanira n'amadrone, amafaranga Se ndagutumye nkawe ko amafaranga. wikanga, uri umugabo nyabaki? Reka njye naje hano kare. Ntabwo mwaje Nta kuganira nubwo hano rero. nuko ungana nawe uko angana. Naje hano kare kureba. Mwaje kumpima none. Kangirika n'icyuma kano gasaza. Musabe kabiri kabiri gatatu, nze kubara kabiri gatatu, utwara ingurube uyivana hano. Sundi gusa. Umugabo wanjye mwisi ingurube? Naravuga ngo alhamdulillah. Uri iki? Muhammad rasulullah. Uzi ko Uvana n'inzu ingurube yawe hano. wayigumana. Rahira. Kandi ndababwira, ndakubwira. Nyine banzure toza we. Nakwereka agakoni ko mu Abanyamarere. Reka tujye. Oya, oya, oya. Werekana tujye. Oya, nawe vugana nawe niba uri umugabo usumba Oya, umugabo mwihorere. wiruka. Mwihorere tujye mbere. Yaminjije hano. Hano ni iwe. Niyo nashaka Twajya nashaka, n'ahandi. gusa ntabwo umubona. Ariko se catugenera? Yaninjije kazi yawe, ntimuzanagaruke hano. Mwuka buri nkama urakaribwa n'imiswa. Kandi ndagatumye kazana amafaranga, tuzajye twiranganira karare hano ngama inzu ku buntu, kagiye kunzanira intumbi ya mugina ingana n'ingurube. Nta soni? Les imbéciles, les cons, les idiots stupides. Akagore kakagoryi 20, ndakagabanyije 70. Muze mu kanya, ntabwo unyemereye inzu. Sha, toka, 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 toka. None se uyinyemereye turi kumwe?